nuko naho injangwe ikambuza barongana nasinziriye nuko rero ngo bakirahirita mu buringiti aho nanjye ndyamye naho ndahava nuko bakunze bashira TV turabashuje mu izina rya Yesu Kristo we Nazareti. Uyu munsi kongeye goroka muri studio kandi muzi neza ko ikituzana no kubageza ijambo ry'Imana, no kubagezaho ubuhamya bw'iby'Imana yakoze, no kubagezaho n'ibindi bintu mwuka Imana yashimye ko tubagezaho. Uyu munsi rero turi kumwe n'umusaza ngewe muri kumba nitwa Ntenge Toneste, muyobozi wa Shalom TV Sonatibe. Kuba dukurikiye rero bari muri Afrika, bari muri Aziya, bari muri Oceania, bari i Burayi, turabizi neza ko mudukurikirana cyane abumva ururimi tuvuga mu rw'Ikinyarwanda cyangwa se n'ababasha kurusobanurirwa n'abandi. Imana igibaho umugisha, gusa tuje tubona ko mudukurikira. Imana reka rero muri kano kanya imbere akamera habona umusaza ukuze, umusaza ushesha kanguhe, ariko aracyari mu Imana, n'ubwambere aje kuri Shalom TV Sonatibe, ariko si ubwambere muri uyu murimo kuko awusaziyemo. Reka tumusabe muri kano kanya abibwire kuba dukurikiye. Karibu ibwira abantu gutiza amatwi. murakoze. Shalom TV Sonatibe niko yitwa. Amazina yanjye rero ay'ababyeyi banyise ni Barangiye Yeremiya, cyangwa se iry'umubyeyi yanyise ni Barange, iryo Yesu yanyise ni Yeremiya. Biratandukanye kuko na Yesu ataramagakiza nago nitwaga Yeremiya, niswe Yeremiya kubera ko Yesu amaye agakiza. Yitwa maze kubatizwa mu mazi menshi muri Yorodani nk'uko itoro ryacu ribisaba. Twe tubatizwa muri Yorodani, noneho twamara kubatizwa tukavamo twahisemo izina tuzitwa mu mazina meza mbese abereye Imana. Tugaruke ku izina ryawe Barange ntaho ryaba rihuriye na ba bantu bavuga ngo ni abarangi. Reka Barange nanjye iryo zina ryarancanze. Cyeka niba ari wa mugari bivuga ngo gusa nakwanga kwita nabi, ariko sinzi niba ariko yanyise nabi, ariko jewe nanyita mba numva ari nabi. Barange none ngarumva ngo nabarangi bijya kwitirana. None nkibaze Barange bisobanura iki? None wanje nkibaza ubundi ni izina ngo banyitiye Bugande. Bambyari i Bugande, banyitira i Bugande, none rero no bampetse bagaruka mu Rwanda. Nza nitwa Barange. Nuko nkura nzi ko nitwa Barange. Nuko ubwo rero data ntabwo nabashije kubana nawe mu buhamya ndaza kubaha ukuntu byagenze ngo nzamubaze ngo mubaze ni Barange yisobanura iki. Barange wari nyise ukurikije iki. Ntabwo byemerera imyaka myinshi nawe twabanye, n'imyaka mike twabanye sinari mfite ubushobozi bwo kumutinyuka ngo mubaze. Aho mmenye ubwenge rero numva namubaza abaranyirukanye. Ibyo turabisubiramo mu buhamya. Papa wawe yaba akiriho cyangwa yaba ntaho uriho yaritaye? Ntaho uriho yarapfuye. Yaba yarapfuye ufite nk'imyaka ingahe? 94 bwose ndayibuka. 94 nakiri 92 mfite 32 no bwana mtanga 35. Byumvikana gushesha kanguye. Rwose. Okay. Mwamuyumviye amagambo make cyane, tugiye kwinjira mu kiganiro nyirizina, ariko icyo nzereza nuko ababikiye byinshi kandi mwitegure kuryoherwa. Reka rero tumusengere amagambo makeya kugira ngo akome tumuhe umwanya yisanzure kuri Shalom TV Sonatibe, cyane kwa zamukurikira. Ndakeka yuko bizabagira umumaro kuko namuhamagaye muzi ameze neza cyane.
reka dusenga Imana tugushimiye ko wazanye umukozi wawe tumuhaye akanya kugira ngo aganirize ubwoko bumwumva, arumvwa n'abakijijwe, arumvwa n'abadakijijwe, arumvwa n'abanyarwanda, arumvwa n'abanyamahanga, kandi nzi neza yuko n'abari kure iri jambo agiye gutanga, aya magambo agiye kuvugira ahangaha, nzi neza yuko bigomba kugerayo i Burayi, muri Amerika, hose dufite inshuti zikurikirana, hose muri Aziya, Oceania, muri Afurika hose, ndabizi neza yuko cyane amagambo agiye kuvuga agiye kugerayo. Ndamusengeye kugira ngo umwuka w'ubwenge mubeho, kugira ngo umwuka w'Imana abicishemo neza nk'uko yagambiriye. Urakoze rero bana umukozi wawe mu izina rya Yesu, amen. Karibu isanzure hano kuri Shalom. Murakoze. Noneho kuri Shalom ndashaka ko mbwira abantu batuye isi yose, sibyo? Ntabwo ari Abanyarwanda gusa. Ntabwo ari Abanyarwanda gusa, n'abatuye isi yose. Imana ishimwe yatanze ubwenge, abanyabwenge nabo bakabukoresha uko buri. No kuri pe. Ora ngibi bintu ngiye kuvugira ahangaha. Narenze ko ari ibya Gatenga cyangwa Kicukiro gusa. Wapi? Ubu bigiye kuva Gatenga byambuka u Rwanda bifata Burundi n'Uganda na Aziya yose, Burayi hose, Oceania hose bigereye. Ariko se muri make wenda ntaratanya ubuhamya. Ubu navuga ko ubuhanuzi busohoye no kujya mu bihugu bya kure. Reka tuvuge ko hagiye kugerayo ijwi ryawe, hari igihe uzagenda uherekeje, ariko buri gihe guhita rigerayo rwose pe. Nari ni mu Gakinjiro, umuntu arambwira ati rero mbonye wambuka inyanja ngari, mbona uravugana n'abantu mudahuje ururimi. Nuko nkavuga se ko hashize imyaka myinshi nibize none ngiye kubwira abantu tudahuje ururimi cyane, ariko inyanja se ni ijwi ryambuka, ijwi rizambuka rigereyo rwose, ariko bitabujije ko iby'Imana buzaga byasohora. Nawe hari igihe uri muri Amerika, ejo yaguhamagara ati ubuhamya bwawe bwankoze ku mutima, ngihitike ndayibukatishirije, ngwino uvuge nino. Akoze ko ari birashoboka. Reka none reka nsenge nyisabe nyibutse. No kuri pe. Kadusenge. Mana turagushimiye. Haleluya. Nukuri ukora ibyo abantu badashobora gukora. Kandi ibyo twibwira, amina, ntabwo ari byo wibwira. Ndetse n'imigambi yacu ihabanye n'iyawe. Iyo numvishe ko abakozi bawe nk'aba bantuye ngo mvuge imirimo n'ibitangaza byawe, biranezeza cyane mwami wanjye. Kuko iri jwi ritambuka rikagera mu bihugu bya kure, ntago byari kuzaca. Aho nabaga ahari nko mu mwijima w'icuraburindi, hari mu gihugu ntabasha kunyeganyega, ariko waranyaguye unkuzayo ukuboko kwawe gukomeye, nk'uko wagukuje Abisirayeli mu gihugu cya Egiputa kwa Farawo. Nanjye nkura muri icyo gihugu cy'imiruho, cy'ibibazo, igihugu cyari kinyisho w'agashinyaguro, unzana mu gihugu cyiza cy'amata n'ubuki, ari icyo ngiki ndimo. Ndagushimiye kuko wabikoreye kugira ngo nanjye namamaze ishimwe ryawe, wabikoreye kugira ngo namamaze imirimo yawe itangaje wagiye unkorera, namamaza aho wankuye, kugira ngo n'ababyumvishe nabo Uwiteka bave mu mutego Satani yabateze, bahindukire bakizwe, bamenye ukuri ni ijambo ryawe mwami wanjye. Urakoze rero ngaho mfasha muri kano kanya ngezemo ahantu nicaye, ntaba ari igihe uhicaye, ahubwo umanuka uvugire muri nge mbure uboneke Yesu, kuko ntacyo nabasha kuvuga ntabwo mfite. Kandi ni nako wabwiye abigishwa bawe urababwira ngo ntacyo mwabasha gukora mutamfite. Nibyo kuko niko biri. Nanjye ntarakumenya ibi, ntabyo narinzi. Icyo narinzi ni ukunywa inzoga gusa, nkasinda, nkasara, nkatibita abapfu, nkahinduka ikigo ry'ikiraho ngaho gusa. Ariko kuko wabikoze nanjye ntabwo nzicara, sinzahwema. Mfite intego n'umuhigo nahigiye imbere yawe, ko umwuka wanjye uzarinda umvamo urangira, wera nsubira mu gitaka nasubiyemo, ubugingo bukajya kuri wowe, nyikuvugira, nyikuririmbira, uko bizamera kose nzakuririmbira mwami. Niyo abantu baseka, niyo bavuga amagambo,
ariko icyo mparanira ni ukwamamaza ishimwe ryawe, ni kuvuga mu ndirimbo no mu magambo no mu bikorwa, kuko icyo nicyo kizahesha izina ryawe icyubahiro. Ngaho rero uyu mwana n'abana natwe udufashe utugire neza, ntabaritswe izina ryawe rihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo, amen. Murakoze. Ubundi umuririmbyi yararembye avuga ngo muri uko mbivuga numiwe. Hari ibintu ntekereza nkibaza, se kuki ndi hano, kuki ndahangaha, kuki ijwi ryanjye rigiye kuzenguruka isi yose ribwira abantu umuntu batanazi, ntashobora kuhabwa ni mujye muri Amerika, muri California, yego murahasanga umugabo witwa Yesu, wenda mumurebe. Mujye mu Bwongereza mu ikaritsiye runaka murahasanga umugabo yitwa Yesu. Kuki ibyo bintu ubundi kuki tubivuga? Twebwe ubu tubivuga turamureba, hari uwo tureba ubu ngubu. Haleluya. Ariko naje mbabwiza ukuri noneho rero, mbabwira ukuntu Yesu akora kandi agakora umuntu atamureba. Ndi umugabo wo kubihamya 100%, cyangwa 1000 ku 1000, uko mfite aho yankuye, mfite naho yangejeje. Mu byumve abanyabwenge babyumve, cyangwa se be kubyumva abatize, abize n'abatarize, n'abajura n'abakene n'indushyi n'abasambanyi n'abakibose, abantu bose baharanire kuzumva ubuhamya kugira ngo bamenye bati koko nibyo barange yarameze kuriya none ameze uko. Haleluya. Mwizere ko Yesu ahari, mwizere ko Yesu akiza. Maze iminsi ntekereza ibintu nanjye ngibaza bikancanga, ese koko Yesu ariho? Yarazutse nk'uko Bibiliya bitubwira, nk'uko abaririmbyi babiririmba, nk'uko abigisha babyigisha, koko Yesu ariho? Ariho, ni muzima. Niba ariho se arihe? Arihe? Noneho rero nkahita niha n'igisubizo. Yesu ariho, ni muzima. Uti kubera iki? Kuko ibikorwa bye, ibikorwa akoresha abantu akoresha, noneho bakabona ibintu biragenda bihinduka, nibyo bimwamamaza. Tuzamubona imbona nkubone igihe cyo nikigera. Harimo baba bahaze bakavuga ngo Yesu mujye mwirwamo muvuga ngo Yesu ngo azibeshya garuka, ngo niba atazi ibyo bamukoreye. Mufite akaga rero, bantu mutekereza gutyo, mufite akaga, muricira witeka mutabizi. Nimwizere Yesu nubwo mutamureba, mumwizere gusa, ariko amagambo muyagabanye, ntago ari byiza. Uri muricira witeka. Yesu ariho, ni muzima kandi azagaruka. Ibyo utekereza ngo azagaruka hano ahinguke wenda nka Nyandungu, nkuko papa yigeze kuza Nyandungu hariya, tugashika tukajya kureba papa ntabwo nibuka amazina w'icyo gihe, yaje Nyandungu. Abantu barahurura imisozi yose, igihugu cyose kirakubita kiruzura Nyandungu hariya, baje kureba papa. Yesu rero ntabwo azaza Nyandungu, Yesu ntabwo azaza kuri stade Amahoro, Yesu ntabwo azaza kuri stade ya Nyamirambo, no, ahubwo azaza ahagarare mu kirere. Kandi ntabwo azabatinya ba bantu ngo nuko bamwishe, ntabwo ari bazabatinya, ahubwo niko intego yiri, niko ijambo ye, niko yasuza tubwiye ngo azaza ahagarare mu bicu, abamarayika bavuza impanda, itorera bamwizeye bose, babandi tugenda tumuvuga, tumuhamya by'ukuri, tutavanga ibintu, tumusanganire mu kirere. Reka rero dusome ijambo rigiye gushingira kuri ubu buhamya ngiye kubaha. Bene data bakundwa, inshuti batuye isi, ne kuvuga ngo Banyarwanda, uretse ko namwe murimo, ariko mumenya ngo umuntu wese ukubwira ngo Bibiliya ngo yanditswe n'abantu, ngo ntange nayandika, ngo ntaye wayandika, uziyeshe yandike reko arayisoma. Niba uzi kwandika ibitabo nibyo ari nyine ngo n'abantu barayanditse, uzacyandike igitabo cyitwa Bibiliya, ariko ntawe uzagisoma, kuko ibitabo bifu bifite imvano, hari aho byavuye. Bibiliya itubwira ngo ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana,
igahumekera mu kanwa k'abahanuzi ba kera b'icyo gihe, none abahanuzi nabo ntibabigumane bakahita babyandika mu bitabo. Ubwo rero niyo mpamvu ibyanditswe bigira uko byahumetswe n'Imana, Imana igahumekera mu kanwa k'abahanuzi, abahanuzi bakabyandika muri Bibiliya nayo ikandikwa n'abantu b'icyo gihe, n'abantu koko ariko byavaga ku Mana. Noneho nawe Imana iza guhumekeremo, noneho umwuka wayo ikubwira ibyo wandika, ubyandike tuzabisoma ntacyo, ntabwo utabyihangiye ku giti cyawe. Ubuhamya rero bushingiye kuri iri jambo. Iri jambo ndarikunda cyane, kandi uko riri, uko rimeze, uko ryanditse niko naribonye. Inga muririmbyi waririmbye ngo inkuru nimpamo, uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye, niko nanjye namubonye rero. None iri jambo naryo ndisomye nsanga niko riri cyane. None reka turisome, wenda duhere ni Samweli wa mbere ibice 2, turahera ku murongo kwiteka, reka duhere ku murongo wa 5. Kadere ku murongo wa 5. Nawe ujye ugira umwete wo kurisoma ijambo ry'Imana rikuyobore rikwigishe, uzajya urikuramo ibintu byinshi. None umara kurisoma wumvishe ijambo uko rivuga, nubwo wenda wowe waba uri umukire, nibo waba cyane ikibazo tugira, ibintu bigora kurebwa n'abakire. Urumva sinzi ikintu tuzakora kugira ngo abantu bari mu bubari nabo bapfuye banutse bameze nkanjye, nabo bazajye basoma bumva ibintu, niyo bundi bakwiriye kubyumva. None umukire bawe rero aho ngaho nyine abonye akanya agafungura akarebamo ati kuri Shalom Mahoro TV Sonatibe, akareba agatega amatwi akumva, akajya yigirira gutya, sawa ni sawa, ariko se nta kandi kanatuyemo, ni ukumufasha gusa kugira ngo yumve ko iminsi yakwicuma. Ariko babandi bo babyumvishe ari bavuga ati ati si barange, hari n'uwo twavuga navuga agahita nyibuka icyo gihe uko nasaga n'uko rimeze, ati uyu ni wese yariho ku nambaye gutya nuko nashatse kwa muri afite n'amakositime ngiye mu rugo, arahari rwose nyine nshatse arwize kumbwira ngo nambaye nk'amakuza. Habonye kubona iyo kositime isa niya makuza, ndesha n'amakuza, nuko akavuga mvuga se ubundi makuza se we sinkanjye ahangaha hariyo dutandukanye twe twarimwe n'Imana. Ndasomera ijambo noneho dufatiro ubuhamya. Samweli ibice 5 umurongo, Samweli wa mbere ibice 2 umurongo wa 5. Aravuga ngo kandi ashima Imana ubu kusoma uko nguko umukozi w'Imana ni Imana yabinyigishije. Imana ukuri yewe datowe, navuye mu mwaka wa mbere primaire, ngeze mu wa 2 data mpora mujya kuragira ihene. Ibyo wenda reka ako nkababwira. Inyuguti nakuye mu mwaka wa 2 ni A I O U, inuma, inama, inoni, nizo nataye naho twari tugeze. Ariko maze kwakira Yesu ayigisha gusoma Bibiliya, ayigisha guhimba indirimbo nkayandikira n'ibihekane bya cyazandi bintu nk'ibyo byose anyigisha kubyandika. Ubwo rero ndashima Imana yuko iyo ngiye gusoma Bibiliya nyisomera, ntabwo muri ngo nansomere ibyapa nagira mu mujyi bavuga ati ugende nugera kuri La Fraternité, nugera kuri supermarket, nugera kuri mbese byose nkabyisomera. Kandi ko Mana warakoze gukora. Urumva none ijambo riravuga ngo abari abakungu baraca inshuro, kandi abari abashonje baradamaraye. Abyumvise? Uwari umushonje witwa Barangi, narya gashize icyumweru kimwe kubera inzoga, nta biryo nta bikure, inzoga gusa nazo naziririmbiye, ndaza kubwira ukuntu nazinywaga nta faranga. Urumva? Kandi abari abashonje baradamaraye. Ndetse uwari ingumba yabyaye 7. Ubwo ni ukubera Imana ibyo byose. Kandi uwabyaye benshi aracebye. Uwiteka arica agakiza, aho ashyira ikuzimu kandi agakurayo. Abumvishe?
Uwiteka arakenesha agakenura. Yego. Ntuzibwire ngo urakize ngo radamara yoya, ashobora no kugukenesha. Yazongera kugira igihe akongera akagukenura. Ukongera ukaba umuntu mbese ufatika mu bantu bakavuga ati Imana iramutabaye, ni Imana ibishaka icyubahiro cyayo. Ntuzabyinubire, nubona byanze ntuzarashya imigeri, uzamenye ko ari Uwiteka ugukenesheje kugira ngo azongera gukenure. Uvuga uti aho mvuye Imana ndagushimiye. Niyo mpamvu ibitera. Ashyira ikuzimu kandi agakurayo. Uwiteka arakenesha, acisha bugufi agashyira hejuru. Hari ijambo nshaka hano rero. Akura abakene mu mukungugu, ashyira hejuru abatindi, abakuye ku cyavu kugira ngo bicarane n'ibikomangoma. Aho hantu rero naho ruzingiye Mana yo mu ijuru. Akiri icyubahiro cyawe. Haleluya. Kirazira kikaziririzwa kuba nyiri muri icyo gihugu, ko naza kwicara muri iyi ntebe. No! Ntibishoboka. Iyo najyaga kuvumba ahantu habaye nk'ubukwe, naragendaga n'ibikabutura n'ibivunja n'ibisatsi byinshi meze nk'iby'umusatsi, nkagenda busiga nkishakira intebe yitwa igitafari cya rukarakara, nkakishyira nkariya hirya inyuma y'urugo. Abatumiwe bagiye mu rugo bicaye ku ntebe, ubundi umwugariro hafi aho ngaho imyugariro sinzi ikibaho, ubundi imyugariro yabiri aho ngaho, ngiye n'izindi nyandagazi ziri aho ngaho, gusa babatindi nyine bajya kujya babandi Uwiteka akura ku cyavu, akura mu mukungugu, akabicazanya mu ntebe z'ibikomangoma. Aha ngaha nicaye. Ariko Imana yarakoze n'ukuri. Akura abatindi ku cyavu. Kanongere subira we. Akura abakene mu mukungugu, ashyira hejuru abatindi, abakuye mu kabari no mu butindi bwose yitwa ku cyavu kugira ngo ngo bicarane n'ibikomangoma. Hepfo gato ngo baragwe intebe z'ibyubahiro. Oya, reka ndekera. Nagiye i Burundi, mu gihugu cy'i Burundi, ndakora umurimo, ndawukora ndangije, mbese mvuga nk'ibindi ndimo kubabwira no kuririmba. Ngenda umuhanzi n'ubusanzwe, ngira ngo urabizi. Ndabizi. Noneho rero bari bantumiye umuntu umwe, mbese uyu nguyu Imana yakuye ku cyavu, mbese w'umukire wa wundi wagezeyo, Imana yagiriye neza, abari unjyana mu modoka ye. Ndagenda bafungura igipangu, maze ngeze muri saro ndibura, bwazi n'intebe ndabibahaye, hase ndahakandagira ndabaho, nkareba ibintu nkabona byahindutse, ntareba Imana n'Imana reka da, bwase nawe nige oranga. Ariko navuga ni Yesu we, ni wowe umbabarire, niwe wicaye ahangaha muri iki gihugu cy'i Burundi, ntabwo ari ngiye rwose. Ubu umuntu asigaye muri Amerika, tujya tunavugana, turacyavugana. Nuko uko ngo bugire ninjoro, noneho turarya ibiryo, ameza aruzura aho ngaho, ngo barakira ngo umushyitsi, ngo umukozi w'Imana ngo witwa Barange Yeremiya wavuye i Rwanda. Nuko tumaze kurya rero no kunywa, nuko bajya kunyereka aho ryama. Sanga hari igitanda, nijye ukiraraho njyenyine cyangwa barazana abandi bantu nka batandatu. Igitanda nta musego, niwamenye umutwe urajya aha, amaguru arajya aha, ishwida ntibaza se ibi kiboko.
nuko mpfa kuryama uko mbonye, nuko mpfa kuhirima uko mbonye, tukandira abantu bose bandengajya ngo bamenye umusego ruwuye. Nuko ariko Imana n'iby'ibingibi yanditse ngo kura ku cyavu ikicazanya n'ibikomangoma, kabicaza mu ntebe z'ibikomangoma kugira ngo bahabwe intebe z'ibyubahiro nk'ibyo byose nyine. Nuko ibigenza rero. Eka rero noneho rero ijambo tube turekera uko nguko, noneho mbabwire imva n'imvano mu magambo make aringaniye, kuko ubuhamya mfite bw'ibyo Yesu yankoreye naho yankuye ubundi bifata amasaha 2 n'igice, kuko ni ibintu byambaye 30 imyaka 32 nta buzima. Iyo myaka yose ntago navuga ngo aha naha ngo nagize amahoro, aha naha nagize ubuzima, nta na hamwe we, nta na hamwe. No kuvuga ngo rero navukiye mu gihugu cy'Ubuganda nabibabwiye. Noneho mu gihugu cy'Ubuganda aho ngaho ababyeyi banzana ndi umwana muto bametse, tugeze mu Rwanda turakura nyine n'abandi bana batatu nakurikiraga, ko nyuma yanjye hari 2 nako 2 nakurikiraga, nyuma yanjye mama yari yarya abana 5. Noneho rero maze guca kenge ndatanjyana mu ishuri kwiga mwaka wa mbere, ngenda nta myenda mfite, akajyamo ibikabutura bye ashajishije, akabyo nambara nkabikenyeza ikirere, akamana urushati cyangwa se akamurukanzu rw'abakobwa kabirwo nambara nkajya kwiga. Nuko imyigire yanjye biranga, ariko ndimuka nk'uko abandi bimuka. Nimukira mu wa 2 ni hariya isigaye yitwa mu karere ka Kamonyi mu cyahoze ari komine Taba. Noneho ubwo rero ubwo maze ubwo nafite nk'imyaka 10 birumvikana. Noneho rero data mu mwaka wa 2 ngezemo ankuramo yaramaze no kwirukana mama amwirukana burundu, azana undi mugore. None uwo mugore afasha data kunkura mu ishuri ngo ngiye kuragira ihene, nta muwe bangiriraga abo bari basigaye. Data navuga ngo yari umuntu mbese nawe udafatika. Ndashimira Imana ko ijya idukiza karande sinzi n'abantu bayizi. Ubundi abantu bazi karande murayizi? Reka babwire karande ni ibintu byo mu muryango bigenda bihererekanwa. Nukuvuga ngo niba iso yari umujura n'urugero, byanze bikunze mu muryango wanyu hazavamo undi muntu w'umujura. Niba so yari umusinzi uhora mu kabari aribona ari nywera buri kanya, byanze bikunze mu muryango wanyu hazavamo umuntu w'umusinzi ku buryo bazajya mukubitira mu kabari. Icyo kintu mukemere neza, ndakibabwira ndabasobanurira. Data yari umusinzi uba mu kabari, yavamo akaza aririmba mu muhanda nijoro, yagera mu rugo agahita kubita mama amukingiranye, nta kurwana. Urabyumva, yari urugabo runini rurerure, mbese umugabo muremure. Imana imbabare kumuvuga ngo rwari runini, Imana imbabare rwose. Ariko yari umugabo munini muremure. Mama we yari umuntu mutoya, mbese ufite nk'ibiro bikeya. None nta kurwana rero nkuko nyamona umugore n'umugabo barwana, ahubwo we yakubitaga nk'ukubita umwana we, akamukinyira akamukubita aho mama abone akanya agakingura toroka yirukanka akajya kurara mu gasozi. Bigeze noneho amwirukana burundu. Kubera iki? Kubera ubwo businzi, mbese nta faranga yabikaga, nta imyaka akagurisha, amasamba akagurisha, agora muri urwo. Noneho rero bituma yirukana mama wongugo. Bivuga ngo rero iyo mpano ye nanjye niyo nari mfite. Ndashimira Yesu rero ukiza karande zo mu miryango y'iwacu. Rero iyo y'ubusinzi ya data ninge wari uyifite,
mu miryango mu bana batanu data yari afite, noneho ninjye wari uyifite. Nakire Yesu anyicira karande zo kuba mu kabari. Imyaka nabaye mu kabari ni 32. Nta buzima ntaki. None njya numva makuru yuko iyo karande yafashe undi mwana nawe tuvindimwe mwa data, ubu niwe wirwa mu kabari aririmbira abasinzi. Noneho rero nawe agataha nijoro agenda aririmba mu muhanda nijoro. Mbese uko numvisha makuru nasanze ari wowe wayisigaranye. Imana izamufashe izamwereka Yesu nawe azamuha agakiza. Rwose nzajya musengera nzakomeza musengere kugira ngo iyo karande yo miryango yacu itazamwica rw'agashinyaguro agapfa arimbutse kandi Yesu ariho. Yesu yambaye agakiza nawe yazakamuha. Noneho rero ni ukuvuga ngo amaze kwirukana data mu gihe ndagira ibyo bihene yankuye mu ishuri nk'uko nabibabwiye, ibihene byageze aho birapfa. Ariko bipfa binsigiye iki? Imbaragasa. Narwaye imbaragasa imyaka 32 nkuye mu ihene za data naragiraga, kuko zabaga mu kizu cy'ibyatsi nanjye ngararana nazo. Izo hene 52. Noneho imbaragasa zikajya ziva mu ihene zigira imbaragasa nyinshi muri bwagoya bwazo. Noneho rero aho ziryama hasi mu mukungugu muki akame ibiragasa by'amoko abiri. Ubundi imbaragasa zigira amoko abiri, iy'urutamu n'iy'urukara. Izo mbaragasa rero udutoya twazo, udutoya utubaragasa nitwe twitwa amavunja. Noneho ikajya mu ntoki, mu birenge, mu bworo, mu nzara hose. Ibi baragasa biragenda biranyinjira, ibindi bikanshwatagura. Ibinini muri ibyo byitwa imbaragasa nabyo byo birakurya gusa, bikarari kurya bikunyunyuza amaraso ntusinzire. Bantu mutawe n'ubwo buzima mujye mushimira Uwiteka. Imbaragasa ziraryana, inda ziraryana. We data we, narwaye inda. Muri ubwo buzima bwose niko n'inda byose byanganaga. Imbaragasa zitwa amavunja rero nazirwaye imyaka 32. Ako ngako mbe nkababwiye nayo nkumenyeshe neza yuko na Yesu ngo mbabwira n'amavunja aramwumvira. Amavunja iyo myaka yose narwaye nta muti, nta rukingo, nta guhandurwa, ntaki. Maze kwakira Yesu amavunja mu cyumweru kimwe nagiye kubona mbona byapfuye. Aha najya nkanda hano byari biri, najya nkanda nkumva simbabara, naho ibivunja byampfiriyemo. Mbese byakuze bimaze nk'umwaka, mbese sinabona uko mbibabwira. Ariko rero mubwire ngo niba wumvishe ko Yesu akiza, wamwakira utamwakira yomba n'icyawe. Ariko ndajya kugira inama, Yesu iyo umwakire mu bugingo bwawe ukamwizera mu bugingo bwawe, ibyo nubwo twari kugeraho nyuma. Ariko rero mbe nkakubikije kuko aho Yesu yankuye mu byo naza kukubwiramo n'ayo mavunja, ayo mavunja nayo ntabwo ushobora kwiyibagirwa. Sinayibagirwa. Yewe data we, ntabwo nakwibagirwa rimwe umuntu yarambwiye ngo usigemo dedeti ngo na peteroli ngo bivangavanga ngo bisigemo ninjoro ngo hanyuma ngo buzacya byapfuye. Reka da, bari bambeshye. Cyose nako bambeshye cyane kuko hapfuye utwo utumaze nk'icyumweru tugiyemo, ariko imazemo nk'amezi 5-6 byakuze bingana buryo mbize byateye urwara rwenda kuvamo. Icyo ntabwo umuti wakuragaho. Noneho n'utwo twapfiriyemo amasazi mimwe ifite anga babyita ngo n'amasazi, abari ngo n'amajwaganga, abari ngo sinzi ukuntu babyita. Noneho rero ibyo ngibyo yagera bintera umuriro umubiri wose. Noneho nkumva narembye, nkumva ndapfuye. Noneho nagenda gutambuka reka da, imisonga yamfashe mu matako yose natambuka reka da. Noneho umwe arambwira ati rero barange reka ngo urangire umuti, ibyo bintu byagufasha aho ngaho ugenda ufata ikinonko ukitegereza aho ugikuye ukihasubize ukozeho uvuye ngo va ku giti dore umuntu. Reka da, nta giti nta muntu, nese nge ndi igiti. None ikinongo ndabikora kuko kubera imubare nari mfite. Ariko namaze iminsi 3 mu buriri mu nzu aho ngaho, aho nari ndyamye aho ngaho hasi, dore ko nta buriri nagiraga, aho nabonaga imirima hari aho ngaho. Ubwo rero Yesu aho ngaho ntabwo niho nzayamwibukira cyane. Niyo mpamvu najya mukubwira kugira ngo nawe niba hari ikibazo ufite kigukomereye cyanze cya karande kimese, ayo mavunja nayo yari karande. Narizi ko sogokuru wanjye ubyara data nawe yari yarishwe n'amavunja. Naje kubikabutura
noneho Yesu niyo wanyije ayo mavunja, bivuga ngo n'amavunja irate aramwumvira. Yaramwumviye rero, ndamushimiye. Hanyuma ubwo data izo hene zaje gupfa zirashira, nari mbabwiye nyine ko zansigiye iryo shyano ry'imbaraga sa mu nzara, mu mano, hari igihe byanagira ngo bikajya no nk'ukora ahangaha, hari ukunkokora, hari n'igihe nigeze bageze kuri impandura ku kibuno, imbaraga sa yitwa ivunja. Nuko ubwo rero zimaze gushira, data baranyirukanye, ubwo nari nyize nk'imyaka 16. Nuko abaranyirukanye ngo ningende njye kubaka urwanjye, ngo ndakuze, ibintu nk'ibyo mbese. Nuko n'inkoni nyinshi ahubwo anyirukana nabi. Nuko ababyeyi ba kera nyine naho waregaga ntaki, ariko ndashima leta y'u Rwanda nta muntu ukirengana. Urumva? Nta muntu ukirengana mu Rwanda, ubu noneho umuntu afite uburenganzira ku bintu byose, nta muntu ukirenganya undi ngo birangirire aho ngaho, ubundi umuntu yarakurenganyaga bikarangiriraho, nta kurega nta cyuregerehe. Ariko ubu ndashimira Yesu ko ubu nta mwana ukirengana, nta muntu ukirenganya undi. Ubwo nyine naremeye ndagenda bwira umusore witwa Karajyabu, nawe Imana izamuha agakiza izamuhe n'ubugingo buhoraho, niyo wanjye Kigali bwa mbere muri za 75. Icyo gihe niho yanzanye Kigali, ndazana ibera Imbobo aho ngaho muri za Nyamirambo, niho nahingukiye. Noneho rero masanga umusore witwaga Musabyimana, nawe yarapfuye, nta n'ubugingo sinzi, ntago namenye yapfuye atarakira agakiza. Ntago nabireka kubivuga, nta gakiza yari afite nako. Yaragisinda asambana amwe biyagagira gute, nta munyabyaha uzabona ubugingo rero cyangwa ijuru, ntawe rwose. Noneho rero ubwo aranyakira, andaza ijoro rimwe, kurya kabiri arambwira ati ntabwo njya gucumbikira, bahita banyirukana. Nuko arambwira ati ariko nubona huba ujye uzinduka mu gitondo, noneho rero uze zandaza igitsima hanze, ba data buja iyo baguze ifi n'ubugari, ifi yonyine, ubugari bakabusiga aho ngaho. Nzamburaza hanze, noneho ujye uzinduka saa 10 batarabyuka, uze ugikubite wongere wigendere. Ubwo nahise mbona ahantu njya kuba mbaye, nkajya nkorera ubuntu, nta biryo bampa. Noneho bwacya mu gitondo nka saa 11 zuzuye, nkazinduka nkagenda, igitsima nkagisanga kirahari, nkahita ngikwita n'igisosi cyiza cyane cyahorereye, nkahita mbigotomera vuba, nkahita nimanukira, nkagenda nkasubira mu gikoni cyanjye aho bari baramaye nzajya nirarira. Ubwo rero ubuzima mubamo bw'ubuyi, ubwo mba nkoza ahandi akazi k'ubuyi ahitwa muri ka Kigali mu basirikare, mbangoza akazi k'ubuyi, nabo bandaranya n'ibihene, bya bihene naragiye kwa data, naho ndabihasanga, kajyanana nabyo mu rutanda rwa rasoro rwashwanyaguritse, mu biringiti bya ahantu habi cyane hateye ukuntu n'ibyo bihene, naho nsanga nta buzima, nta n'ukwezi nahamaze, mpita mbacika ndigendera njya gukora ahandi ku Muhima. Naho nuko noneho nkajya ndarana n'ikijangwe najya kumva nijoro nkumva kinteye mu buringiti, nkasanga najya kumva amakuru y'injangwe, nkasanga nayo injangwe nari ingome ngo hari igihe yakugirira nabi. Nuko na injangwe ikambuza baro naranasinziriye, nuko rero nkumva kirahirita mu buringiti aho nanye ndyamye, naho ndahava. Nuko mfa kwiba kametero kagapimye, nkagira ngo ni imari ya hehe, ngeze mu isoko ry'Inyarugenge bampa 20 nyanywera ikigage. Nuko ndahava njya gukora hano kuri siporo, hano hepfo hano Rwanda gisi hitwa kuri siporo hano mu Ikorosi. Nuko ndahakora naho akazi k'ububoyi, nkorera umusiribateri wahabaga, nawe yakoraga hari ahitwa kwa muri, nawe ndamukorera, makurwa na malaria, ndwara malaria amezi 2, abona sinzakira, ayohereza iwacu, nyirwara amezi 6. Nuko ngarutse nsangana nawe yishakiye undi, ndahava nongera gukora ahantu hitwa ku Gisozi, kwitwaga kwa Mugunga, ndakora naho nawe rakoza yariyo, ariko nari nyaziho buhoro, menya bari barambonye nakoraga mabi cyane. None bajya kuryama, idirishya ryawo ryari rifite umwenge, noneho rero kubera bunanye nari nk'imbo yaho ngaho, umwenge no babaryamye ku manywa, nkajya kurunguruka mu mwenge widirishya. Ubwo rero bari barambonye ahari, noneho baragiyihorera,
ariko rimwe noneho barancunga mvuye kuvoma barankubise witwa uwo mugabo witwa yarankubise arankubita umwuka wenda kunshirana neza ansuka amazi mvuye kuvoma kuyo mpembuka nayo numvije mpembutse mpita noroka mfumura urugo ndirukanka ndamaruka hari ninjoro arambura sije wahera ndarakwara responsable waho ngaho ku Gisozi niho naraye aho niho narangije akazi kubuye. Ubwo rero hano hari Kimironko hari umudamu mushiki wanjye niwe yari yarashatse mutekereza ibyambayeho kubwo nyine yarazi kumba muri Kigali aho ngaho none arambwira ati noneho rero ngayicara ngaho twibanire ugiye umfasha imirimo amekizo cy'ibyatsi nacyo kibamo ihene kajyanana nacyo hari Kimironko munsi y'isoko niho bari batuye nuko noneho rero ikizo cy'ibyatsi ubwo nkibayemo hanyirwa nkora ibiraka byo gukata icyondo no kumba amatafari no gutera byaruka ibishahuro nuko ayo mbonye nkayanywera nuko noneho rero abigezaho noneho kubera byabibaragasa noneho za hene nazo ndarana nazo ziragenda zinyongera byabipfunda byabibaragasa ndonye ndagenda ndajyajarika none mbese ibintu bisubira uko byari bimeze numva no ibintu birancanganye noneho nayanye gukora akazi kugukata icyondo ngo mbumba amatafari cyangwa se bateri ibishahuro nakata icyondo cyahora haba harimo nk'ibuye ibuye ryahura n'ivunja nuko nkabyumvira twumva ndatonekaye kumva ndababaye cyane ejo sinsubireyo nuko none rero ibintu byo gukora akazi mba mbivuyeho ndavuga n'ubundi ndakorera nkorera iki nuko ubwo rero noneho ngenda mu kabari noneho rero ubwo narinzi kuririmba ni ibintu natangiranye mbese ni impano navukanye niyo mpamvu nyambwira abantu ngewe impano yanjye impano yayimpaye yarayindemanye noneho rero najya ndirimba nako nkiri aho kwa data nabaga nyuye ihene nimugoroba nkajya gutangira abantu ku muhanda nkabacurangira nkabaririmbira ibirimbo niyimbiye nkabidondobekanya ukuntu none nkajya mbibaririmbira noneho nafite ikitwa umuduri sinzi niba muzi cya kintu cy'igicuma cya kintu nabonye gisupusupu nawe cyafite aricyo yacurangisha kiriya nicyo nari mfite rero ndi umwana mutoya nonganya ngicurangisha uzatume kuri so na nyoko waratengamaye waratengeneje no gutera intabire nukibimenya kuri ngoga nungagicuranga bakamatanu atanu rero ubwo rero naho namenye ko mfite impano none nkayanyikoresha muri ubwo buryo noneho rero bukeye abantu no kujyana none mpimbira abantu ba animation mbese nibaritwaga mbaki abantu bire mu magitsina mbese bagakora ngo animation sinzi byabyo rero noneho rero mbese bakantora nk'umuntu uzajya ubahimbira nkabahimbira indirimbo zo kuzakira nk'umuntu w'umushyitsi w'umuyobozi uzaza kudusura aho ngaho kumurehe iwacu aho ngaho nuko nkazibahimbira rero nuko cyangwa se nkabaririmbira izo numvanye abandi bantu uko narafataga nka gasuko nuko noneho n'indirimbo zo muri radio zaba zavuze iyo nkunze nkayifata n'umuziki wayo nkawuririmba noneho rero ibyo bintu byose bimbamo none igihe kije kugera aho yango izo mpano nje kuzikoresha mu rusengero ntabwo narinze ariko ntazi yo narinzi noneho ngo mpingukira he mu kabari noneho rero nageramo nta faranga mfite noneho nkajya nicaza gutya mbese ntegereje ko baza ngo baze kunsoma noneho nkabona nta unsoma noneho nanjye nkabahimba nkicara ku ntebe y'urubaho hagati na hagati noneho nkavuga ni uyu nguyu azajya barahererekanyaga bazajya ahereza uyu noneho nanjye rize kungeraho ntabwo ari yambutsa ngo arincisheho ntasome nkacungira aho ngaho rero noneho nkajya kubona nkabona baraje koko baratangiza n'icupa aho ngaho sha undi zaniri nanjye nzana icupa aho ngaho ntisaho rero mwimeza neza ngo nigeze uri gusoma noneho waruguru agatangira baza basoma ryagera kuri uyu nguyu twicaranye akugira ngo kimereze kigasubiza haruguru manya ko kinyigiragirane ubwo cyaka umujinya rero bikiyongera nkahita ncungana no hepfo ngaho
nawe bikabuko basi bambonye tu kubera iki uko nsa ntabwo nsa n'umuntu uri busengera icupa ibikabutura ibishati ibivunja biranyagura hasaho ibisatsi inda zirajoga narwaye inda iyo myaka yose amavunja n'inda byaranganaga narwaye inda zaranjaga mu mutwanga nkajya ngiye gusara nkishikatarwa gutya nkumva ngiye gusara kubera ibyo byandiriye rimwe nkumva umutwe urokerewe kubera ko hano hose bagatamирije imigi irahingutse inyuma inda zibamo imbere kandi inda ziba ari umukara nyine iyo zigeze mu musatsi hano zihinduka umukara zisa n'umusatsi none bigatamiza hano hose bikandya mu bikabutura bikandya ibite bikanshwatagura hose nuko noneho rero nareba ikindumye yewe data we nareba ikimibona ni byinshi cyane ngoza ndici kiyende kikera muri bikabutura none nkahita nshora mizintokiza nkahita nshora mizintoki ebyiri nkajya mbikusanya nka bitandatu byahaza amabondo nahitaga byumva nyine nkabitonyoreramo amaraso yanjye nkayakarawa n'inkoko yakaraba nkatonyora ibita nka bitandatu ngenda mbikusanya nkatonyora nkayakora nkasanga rwuzuye amaraso yanjye kandi none dutoya nkatwihorera uko tutafashwe mu mutego w'intoki ebyiri none nkahita nkaba nzatwica mu cyumweru gitaha gutyo Yesu niwe wanyirije izo nda rero ndaza kubabwira ukuntu yazinkirije nabyo noneho rero ubwo noneho bakabanzengurutse bamaze kumenya ko ntacyo mfite nanjye nkabayima rero nkahita manura indirimbo indimo nk'iyo ntabwo nayiririmba muri iki gihe ni icyo gihe nyine ntabwo nayiririmba reka mbibore reka muririmiraho ayagomba ririmba kuko nagiraga nyinshi cyane zishoboka ngwino mukarukunda hayiwe ngwino disigaruka gerageza wibuke amasezerano wesha kuri imaneza enda bazo somisha enda bazo somisha nimereza nyine mboneze kari kose kikaba kiramanza tawe ibyago nagiraga nuko wenda yabagigeze mu muhasanga yewe we ari gaciya nabaganisha umwaka we ngakuturi nabe akwiri nkano hejuru narasomaga muga ntiwari bubogere bumwe kireka nongera kuririmba nkuru to wagicucwe kusoma nuko nkapfa kubahereza ariko umusani byo nkukuyemo kuko nyirakabari yanshogongeje byarangiye kwa nyirakabari rero naho kunasogongeraga nyine nta faranga nagiraga nari mbyize uko ntacyo mfite nshora uretse kushora indirimbo gusa nkagenda yamumuhe ari umuhe ugo gusogongera wikizira nyenzi nabagaho none ukagenda kugira ngo nyine ngo aterete umukira nabagure none nge nkahera hasi iyo nta faranga ufite umenya amayeri none urudomora rw'urwagwa rwuzuye ugahera hasi uzamura noneho yabona utinze akaza agafata hano akegura weva mushava po ukazamura usomo gutya mbese ukagira ngo hejuru anga ukubise nk'inama nk'esheshatu nuko ubwo rero noneho rero abo ngabo bakumva bakababonye iki radio igiye kubaririmbira noneho nanjye rero nabona amaze gusumba noneho numvije akaneza kaje noneho nkazimanuka bien haritwaga ngo uribeshya iyo narayimanukaga amagambo umuziki neza ukajya igihe wayihimbye narakurebye ndakwitegerezaho nasanze uri mwiza wararezwe neza none utangiye kuzana imico mibi disi we ndete twasezeranye ko tazahemukirana tunavugana ko tuzabana iteka none ntihashize n'iminsi sibyo utangiye kunkora ababyeyi bawe ndabazi barumuna basaza bawe turaziranye nzazi wanyu musore wese masanze ukambwira ko hari muramu wanjye wiga iruhande undi masanze ukambeshya ngo nundi wiga ku Rwesero ibyo rero ugasanga ari byo vrema kandi twasominari bitonda uribeshya ugira ngo urambeshya kutangiye kunanirana wakwihanye tukagirana amasezerano yacu
tugahuza imitima rugori we bashiki bacu mwese muze twumvikane nuko nkayimana neza nkayimba nkayirangiza rero abantu bashitse mu madirishya mu miryango bose baje kuri icyo kintu kirimo nka radiyo nyirakabara rero barangiye fata icupa ryuzuye uziririmbe mpaka ninjoro saa yine niyo bavuma akabari akamara intebe yashize imodorini maze nkicara yewe we nkazimanuka nkaririmba injyaro gitamburisho wewe nawe mwana watunani ngani waye ndambara kacengwa tunga imanyari yakuhanga becomane byahise gisore kijyaro ahubwo kubite rwose ibintu bikatogera nuko bari ibyo kintu kimeze nk'igisazi kiraho ngaho cyapfuye urupfu rwawe nuko mbaye aho ngaho mu buzima nuko mbubayemo gutyo none bukenyira akabara arambwira ati none barange rero uzashaka umukobwa mujye mwirirwa mubyinana nuko numuro n'ubudahari uririmbe nsumuza mu inzoga nta bindi n'ibihembo muzajya muzinywa kugeza igihe muzihagiye naho sawa rero Majya mu gikobwa sizakibona naho abakobwa nabo barushe mwabakobwa muzakire Yesu murarushe ngo ni ndatwa rya basigaye bazita ndikero cyo gihe nta ndatwa zabaga ndatwa n'indangamirwa ngono korata barimo baraboshya ubundi bora no kubyango mbese ariko mana watabaye ziri ndatwa niba ndatwa ariko mana zari zihari icyo gihe nubwo zabaga ariko nta nubwo zahindaga veni tarani senkani niyo ari meje ukarangiza umuhango wawe nubwo rero kikobwa nagishatse ubwo rero maze kugishaka kiraza kikajya ikirwa giceza gitanga n'inzoga ndange nkajya negera abakiriya nkabaririmbira nuko ibintu bigacamo neza nyirakabari rero sahita bakamugemurira iyo yaburaga peti nibwo yadusigiraga tugapfa gukomba isahane ngero umushere wanjye tukiberamo aho ngaho nuko bamara gutaha nijoro saa akabari bagiye kugakinga nyirakabari akajya mu rugo rwe ndatwe tugasigaramo aho ngaho nyina sheri wanjye noneho rero nige wasasaga kubera inzoga twasinze twarerembuye Nyabanyi ifite akabaraga noneho nkajya gufata intebe zimba bari bicayeho nkajyana nkazikoramo intebe nkazikoramo igitanda cy'intebe nye noneho rero ubwo nkajyana ngafata sheri wanjye nkamwegereza idomora noneho tukazinywa bwa nyuma kanywa twenyine nge nawe afata agakome naye ngafata kandi tusomesha agakome nta n'umuhe kugeza ubwo twumva duhaze nk'ahazi ibiryo indi kagenda igatumba mbese tukumva turahaze n'ibiryo ntabyo dushaka ariko ari inzoga gusa zipakiyemo noneho twamara guhaga rero ubwo nkamusindagiza mwerekeza he kuri cya gitanda cy'intebe enye na shashe noneho twageraho akakora yambaraga ingutiya ebyiri naye nambara ibishati bibiri agakoramo ikigutiya kimwe akakiyorosa mu maso naye igishati nkakiyorosa mu maso tugahirima aho ngaho sigiye wahera nta bindi bintu twakoraga urabyumva nawe ishwe nuko ugacya mu gitondo twoza amacupa tunakoropa nyirakabara akajya kuzana izindi nzoga urugendo niho bazikuraga noneho rero akaza tugakomeza akazi gukomeza noneho rero bukeye kirahukana yahukanira mu kandi kabari ngiye kumucyura wari banyishe ariko noneho rero ubwo hanyuma nyuma yaho yaje kuntu undi mukobwa noneho rero muzanye amubera mwiza aramufata mugira umukozi ngiye waranyirukana nyirakabari wo nguwo mbaniye kururikishi rero nane nabyindiraga none nkajya nirwa mbyina mu baraho mbonye hose aho mbonye hose nceza mbyina ndirimba mvumbuzwa ibintu mbese ari uko biteye nuko hari umusore rero barambwiye ati nushaka kurara mu nzu yanyereka icyumba kingana nk'ahangaha turi ati uzajya wihirimiremo nta buri giti nagiraga nta gitanda ntaki shwi kara nafite agatabo kagashuka nari naribye ahantu n'abafuriye nkajya nkazinga mu rukote nkakagendana naba naraye mu nzu nkakarambura hasi nkahita nirose igikote mu maso nari mfite igikote nari maranye nk'imyaka 5 kitamvaho
cyara mbese utamenya niba ari ikote ry'umuntu ari mbese ibintu nk'ibyo mbese kimeze nk'icy'umusazi. Nuko ukeye noneho rero ubwo iby'akabari nibyo byamviriyemo kwakira Yesu. Ndi hafi kurangiza ariko nagira ngo nkubwire we wumva ubuhamya, we wumva aho Yesu akora umuntu, nagira ngo ahangaha uhumve neza. Ese koko Yesu arakiza? Ese koko iyo umuntu amwakiriye nubwo batamureba ubuzima burahinduka? Burahinduka gute se? Buhindurwa n'iki? Imigisha yo mu gakiza k'Imana kubw'ubuntu nayihawe mu gihe nihanye ibyaha imbere y'umukiza ye. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye, umuriro w'ijuru ririmo, sigaye ngendera mu mucyo w'ukuri, Yesu umukiza muhemu. Kuba duteze amatwi rero muri Shalom Studio rwose twasetse twatembagaye, ariko Imana ikura kure. Bibutse ko twese aho yadukuye hari habi. Reka tugari ku musozo. Umukozi wo tuzamuhamagara atubwire urugendo rwe atangiye agakiza kugeza na n'ubu, ariko reka tugere ku musozo w'ubuzima bwe kuva akivuka mwagiye mubwumva kugeza akijijwe. Numva twasubikira kugeza akazagaruka kuduha igice cya kabiri cy'ubuzima bwe bwo mu gakiza. Amen. Nshuti y'Imana barangirika tukubaze ngo uru rugendo rwo kurwara imvunja, kuba mu kabari, ikibazo cy'amatsiko, uwo muntu mwaririmbaga mu kabari mukabyina izo nziki, abakunzi badukurikiye afite gitari, afite senti, afite bafuri mu kanwa kwe, mwabyiyumviye yaririmba adakoresheje inanga, mbese n'ibitangaza Imana ikora. Reka tubaze ngo mbese uwo mwarimbanaga mu kabari n'ubu niwe mukiri kumwe cyangwa Imana guhaye undi mugore umaje gukizwa? Hayiwe reka remba bakunzi ba Shalom TV, ntago nabyinjiramo nonaha. Gusa uwo twabanye mu kabari wo nguwo niba ariho, niba yarapfuye numbaze, n'uwo turi kumwe ubu siwe twatangiranye agakiza. Uwo twatangiranye agakiza ngimara gukizwa sida yaramwishe. Iyo sida banduriye muri ako kabari? Iyo sida ntabwo ari yanjye. Reka mabwire icyaba cyiza, reka icyo gice wa mugani niyo kizazazamo ibyo byose. Igice cya kabiri. Icyo gice cya kabiri. Ahubwo nkubwireho gatoya kuri icyo gitero turirimbye. Nzababwira imigisha yo mu gakiza k'Imana kubw'ubu nayihawe mu gihe nihanye iki? Ibyaha. Haleluya.